Mwongeye kwirirwa bakomeje kudukurikira muri mu bice bitandukanye mu Rwanda n'anze y'u Rwanda. Ni inkuru idashimishe cyane ku Banyarwanda by'umwihariko abaturage mu karere ka Rubavu, aho isata yasenye imiryango igera kuri 17 ndetse n'amashyamba agera kuri 5 arangirika bikabije cyane. Amakuru aturuka mu karere ka Rubavu avuga ko imiryango 17 ariyo imaze kumenyekana ko yangirijwe n'ibiza by'umuyaga udasanzwe, mu gihe amashyamba agera kuri 5 harimo irya leta yangiritse bikabije cyane. Umuyaga ukomeye cyane wibasiye murenge wa Mudende mu kagari ka Bihungwe ahagana saa 5 z'amanywa kuri iki cyumweru tariki ya 10 Werurwe 2024. Umuyobozi w'akarere ka Rubavu Murindwa Prosper yabwiye ikinyamakuru ibwiza.com dukesha amakuru ko bari kugerageza ibishoboka ngo babatabare, ndetse kandi bihanganishije aba baturage basenyewe n'ibi biza bikomeye cyane. Ati "Ubuyobozi bw'akarere bwihanganisha abaturage bahuye n'uyu muyaga ukomeye ukabasenyera. Hagiye gukorwa isesengura ku miryango yasenyewe n'ibiza. Abadafite ubushobozi ati bafashwe kubona aho kuba. Inzu ati zifite inkuta zikomeye cyane zishakirwe isakaro." Yakomeje avuga ko wari umuyaga ufite imbaraga nyinshi cyane zasanzwe kuko warimbuye amashyamba atandukanye, kuko ati nk'ubuyobozi bukeneye kubona imiryango yose yasenyewe n'ibiza ifite aho ikinze umusaya. Ati "Dukeneye rero kubona abantu bose bacumbitse mu miryango, ati byananirana ati bagacumbikirwa mu nsengero cyangwa se amashuri, kuko ku munsi wa mbere ati twihutira ati gufasha abantu kubona iby'ibanze, kurya ndetse no kwambara." Murindwa kandi yaboneyeho gusaba abaturage kuzirika ibisenge bakabikomeza ndetse no gusakara bitaye ku kumenya icyerekezo cyaho umuyaga uturuka. Makuru agera mu itangazamakuru nuko muri iyi miryango 17 yasenyewe n'ibiza harimo 3 ifite ubushobozi bwo kwisakarira, ndetse ibiri muri yo ubwo ati twakoraga inkuru ati yarigeze kure ibyo gusakara, mu gihe imiryango igera kuri 10 n'isigaye leta iri gushaka uko nayo yayisakarira mu maguru mashya. Uyu muyaga kandi wangirije amashyamba agera kuri 5 harimo rimwe rya leta, andi 4 asigaye akaba arayo abaturage. Ibyaba rero ku munsi w'ejo mu karere ka Rubavu mu ntarengerazuba mu Rwanda. Rucuru inyeshyamba za 23 zafashe umujyi wa Vicumbi bitazigoye. Kuri uwa mbere tariki ya 11 Werurwe 2024, inyeshyamba za 23 zigaruriye umujyi wa Vicumbi nyuma y'imirwano itabagoye na FARDC ifatanyije na Wazalendo, nk'uko amakuru atangazwa n'ibinyamakuru bitandukanye byo muri RDC ku mbuga nkoranyambaga abivuga. Makuru arimo guhererekanywa ku mbuga nkoranyambaga aravuga ko inyeshyamba za 23 zafashe umujyi wa Vicumbi, undi mujyi w'ingenzi wo muri teritwari ya Rucuro uherereye mu birometero 130 mu majyaruguru umujyi wa Goma ku nkengero z'uburengerazuba bw'ikiyaga cya Edward. Aya makuru akomeza avuga ko izi nyeshyamba za 23 ngo zisa nk'irimo kugenzura Rucuro hafi ya yose zafashe umujyi wa Vicumbi mu masaha ya mbere ya saa 6 kuri uyu wa mbere, nk'uko byemezwa n'abatuye muri icyo gice. Urubuga Kivu Morning Post ruravuga ko bishoboka ko muri aya masaha ya nyuma ya saa 6 inyeshyamba za 23 zishobora gukorana inama n'abaturage. Urubuga ni rwo rero rwanatangaje ko ifatwa rya Vicumbi ryabaye nta mirwano ibaye, kandi ngo rije nyuma y'ifatwa rya Rwindi ahantu hanyuma hari hasigaye mbere yo kugera mu majyaruguru ya Kivu y'amajyaruguru unyuze Kanyabayonga. Nibirwanda rikomeje muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Hanyuma ku rundi ruhande, umuntu wiswe yo ikaba yakanye kurebera M23 ubwo yigaruriraga Rwindi. Ubutumwa bwa Roni bwo kugarura amahoro muri RDC Monusco bwakanye kurebera abarwanya umutwa M23 ubwo bigaruraga gace ka Rwindi ko muri teritwari ya Rucuro. Mu cyumweru gishize nibwo M23 yigaruriye kariya gace itarwanye, nyuma yo kukigarura ingabo za Monusco zashyizweho igitutu zishinjwa kutagira icyo zikora ku nyeshyamba ubwo zarimo zinjira Irwindi. Amashusho yakwirakwijwe ku mbuga nkoranyambaga yerekana abo bikekwa ko ari abarwanya M23 binjira Irwindi. Ingabo za Monusco bitekerezwa ko ari ziba ati muri kariya gace zigaragara zirebera inyeshyamba ubwo zarimo zikinjiramo. Monusco mu busanzwe isanzwe iha ubufasha ingabo za FARDC zimaze imyaka irenga ibiri zihanganye na M23 mu ntambara. Monusco mu butumwa nyujije ku rubuga rwayo rwa X yabeshyuje amakuru ayishinja kwanga kugira icyo ikora ubwo M23 yinjiraga Irwindi, agace ko mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru gaherereye muri parike y'igihugu ya Virunga. Yagize ati "Monusco irahakana ku mbuga nkoranyambaga inkuru yatangajwe kuri Rwindi hakoreshejwe aya mashusho, no kuvuga yagiye akwirakwizwa. Ubu butumwa bwunzemo ko bukirajwe inshinga ndetse no gushyirwa mu bikorwa inshingano zabwo zo kurinda abaturage biciye mu gushyigikira ingabo za Repubulika iharanira demokarasi ya Congo." Mvise inkuru za Sedo na Gitifu bintera kwibaza kuna ariko Gitifu yabisubiyemo nawe rwose ni hatari atuwo muntu
Hati yahora avuga tabaranchi tabaranchi numuretoricien amuretoricien numuntu uzi kuvuga yavuze ati ahora mbira ngo ahora avuze nduru ku musozo ngo baramucika ngo barangitse uwo muntu bahora bamucika ati hano ndi yavuze kumanywa yihangwa ngo baramucitse ah nubahora bamucika umuntu tuye hano atucitse abura no mufasha ngo afate uwo muntu ayo yavuze no guhamagara abantu ngo banamfatire mu cyo ariko urumva gwe bavuga ko yambwibone yasohoka mu idirishya none se yabonye bakagundagurana bakagundagurana none se yabonye baringa ese nta foto nta cyabaye kera hari umuntu hakurya nyabarungu yigeze guhamagara kuri radio imwe ahamagara umunyamakuru arahogira ati yewe ati mwiriwe ati mwiriweho atari ko hano hari inkuru zirimo kuvugwa hano hakurya ngo simpavuze ababyibuka murabyibuka ati hari ikibazo cyate yatabana benshi baravuka basa n'uyu munyamakuru nabwo toya atoya ati bavuga ubwo ko basa na gitifu ariko bwo kabya akundi gabana kenshi bakunda gusana ba gitifu iyo bintu rero mu byo komanda byo bintu mu bireke gitifu ashobora kuba arengana cyangwa atanarengana ariko nkibaza ku mugore wa Sedo unati okay ibyo bye wenda ashobora kuba afite kamera ye sibyo ingeso mbi reka tubyite gutyo ariko kugira n'ahantu abazana mu rugo ibyo byabana ikibazo ikibazo yera cyangonze ibyo bintu urabihuza n'umunsi w'abagore mwijoro kwa sedo ariko ntago bahuje utugari ntago bakorera mu tugari tumwe oya ariko none sedo avuga ko makuru ngo yajyaga ahabwa n'abantu ari uku n'ubundi wegitifu yarasanzwe azayo ngo asanzwe ngo azayo ngo kwigira neza gitifu rero nibona nabikora cyangwa se nahindura umuvuno ari ukumuharabika ashatse umuvuno yawuhindura kuko ashobora kuhagwa niba koko ye baragundaguranye buriya bo bonyine babiziranyeho ukuri kuri hagati yabo babiziranyeho ndetse na gitifu afite uko abizi niba koko baragundaguranye nyuze mu idirishya ibyo bintu nabireke batazamwica hakari umugore wa Sedo nawe yaba afite ibanga nk'irya muvara kumukingura idirishya binyibukije wa muntu hahandi bigeze kuhafatira bafatiye nyine ahantu nk'aho ngaho umwe wasinye sheke noneho yacisha imyenda mu idirishya akayihereza nyamugabo nyirurugo umugabo agahita abwira ngo idirishya imyenda nayishyikiriye usohokera hano ngutema usohokera ku muryango muri umunange gutema yari ya diprovize biragusaba sheke nziza ya 4 miliyon najya kuyabikuza navayo tukavuga ariko bivugwa yuko yari yagambanye n'umugore kugira ngo n'ubundi imyenda n'ubundi umugore yishyize mu idirishya ayihereza umugabo ariko yari asanzwe ahaza ubwo se uwo mugore si ibandiwe ntibandinye yari asanzwe ahaza ariko umugore amaze kubona ko ibintu byamenyekanye abwira umugabo ati ikigabo cyitwa runaka kigunda kunzengereza gishaka ibigize gutya na gutya ariko si njya nkemerera wakemera tukakirya inota ariko ngo yari asanzwe ahaza ubwo nyine baramutega Bose ntabwo biyize kuba ntubizi harya ni Musanze ariko byo sheke yari ya miliyoni 75 yego ariko nyuma yaho wabikinishije baramufasha baramuzirika arambwira ati bintu ububandi ucuruza abagore umugabo yakinnye umutwe nabi birangira ariwe bigaruka ariko nawe yari yakabije kwari benshi miliyoni 75 hawe bajyanye depose yuzuye byeri agemuraga buri cyumweru agakamyonete anyway tuveyo hanyuma Burundi ho bimeze bite ko nabonye ikipe y'umupira w'amaguru ya Dinamo ntabwo ari umupira w'amaguru ya basket ya basket muri bal wayibonye muri bal iyi zone iri kubera muri South Africa ariya banze kwambara uziko yari ifitemo n'abantu b'urukoba rwera iyi kipe irakomeye yakubise iri ya Cape Town 99 rekada yagakomana irangije politiki yizana mu bintu buri abakina umukino wa mbere hari handitse visit Rwanda hano mu gatuzo munsi y'inimero bari bashyizeho ibipfuko kubera ko u Burundi
ufite ikibazo gikomeye n'u Rwanda ariko bihurihe n'iby'inyino koko ibi bikona byo rimwe na rimwe politiki ishobora kutuma ivanga cyane muri sport bikaba n'ubwa mbere byumvise sinago mazembe cyagiye yanze kugenda mu ndege za Rwanda ubwo Burundi ngo bufite ikibazo gikomeye n'u Rwanda ese ngo burage kwamamaza umwanzi bagiye muzihe ndege se bagiye nicyo kibazo je nabonye bari mu ndege za Rwanda ariko mwoka byarabwe aho navyo bari bibagiwe ngira kuko simbo ntago basinya kontra nari impari ariko bivuga ko izo amakipe agomba kugenda mu ndege za Rwanda ya akanambara visit Rwanda kuno kuri stade nabonaga hariho visit Rwanda hariho akagera national park nayibonaga ni match ngina yirebya ni mugoroba ikipe muri Angola gukena niri yaretsinzwe n'abarundi na urebye rwose baba kubitija na dipunyitse ariko reka ntekereza ko wenda noneho leta iri bubu yishyuriye amande n'ibindi byose babaki 50 by'idolari yirabyishyura none se guhagarara si imyaka 5 ko nabyo ari ibihano biri kumeza ariko ya dinamo burya bavuga ko ngo ari yanyene cyubahiro yanga afite mu kuboko gukaze muri dinamo birana kazi ya kipi kinisha abantu bize mu makoreje hari estate uko duhombye deri ko duhombye deribi turi basket kuba agomba kubita abantu bakazazana Kigali wende ari no kubabuza ati ntumujyayo nubundi yakwibwira ati ibintu by'Kigali rero asa wundi reka mbaza buretse gato hari akabazo nibaza kubuza aba sportif kwigira inkibi ngibi ubwabyo ubifata gute ariko rero hari bindi utazi ibikiza urabona imikino amavuba giye kujyamo muri Madagascar bazahora rero si Botswana ni Botswana na Madagascar ni Burundi buryo buzahora nabwo na Botswana na Madagascar ariko uko byari biteganijwe kara kamini turno bagomba guhuriramo ni Burundi bugahura n'u Rwanda bijya gushya nabwiye umuntu wara nariko numvise amakuru avuga ko nyene cyubahiro yasabye ko Burundi butakina n'u Rwanda muri rirushanwa nabyumvise ku radio imikunda kuvuga indimi z'ifaransa umuntu ati reka da bucya koko ibintu bizaba ariko ntibahure ubwo rero sinze intera bigeze fata nk'urugero ubu Amerika yakwanga guhura na Iran barahuye Iran irabadiha Iran iravuga iti twikisi turagisuje baravuga bati turatanga prime ingana n'igikombe cy'isi byo sinda ariko ibi ngibi ibi ni ukwisubiza inyuma mu mitekerereze rwose ako nanjye nkubaza ndo gusubiza Isiraheli yakina na Iran na muri sport bakina rwose nta n'ikibazo ari na rutura Yeruzalemu indi ikabiri iterana ndakurahiye ntabwo imati yabo imati ntiyabo ahubwo wende nuko bataragira amahirwe ngo bahurire nko mu gikombe cy'isi ngo urebe ukuntu bagundagurana iki ahubwo se ngo bazakaza kamatsiko ubutekereza ko Palestine nayo itakina na Israeli ntabwo bakina oya bafite n'ikipe ikomeye burya Palestine Palestine yakaze muri Aziya ambaye hanyuma nta munyarwanda wendaga kujya gukina muri Palestine da cyamuri bane oya hari undi wari ufite ikipe muri Palestine mushaka aho se niba kina za Baghdad huzi impamvu utajye reka mwebwe hari ibintu muko numva gashaka kure abakinyi b'abanyarwanda bamaze kubabirira bari Baghdad murebe ko avuye Baghdad hariyo wa mwana wo mu defenseur mwiza sinzi impamvu atajye nahamagara kwa ahubwo Faust eh nanuze uri wari muri Algeria ejo bundi niho yahisaje inde ntuza uyu musore uyu nguye abari badakunda bajye bavuga ko yanyuze muri Gor Mahia wakinira Gaper ntuza kandi harya da wigatsibo nyine ngo ahishusho ni kumubona isuye ko izina ndaryibagiwe bamwita ntuza Jaber ntari Baghdad muri stade yakira abantu 50,000 none se bitwaye iki itwikire yose Baghdad sasa rero kankubwira ikintu kimwe nge ndashaka nibwirira abantu kandi nasugira kinyi Damas ariko sugira abahe abari hano Kigali sinzi inkuru nabonye muvuga ko rwose atabibayeho neza hari yanditse ku binyamakuru tisugira
attaquant ariko uramwibuka banashyira igitego yatsinze ko sugira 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 gose reka ntabwo afite ikipe ntabwo ariho neza kubera kutabona ikipe ariko bakiri nk'abagabaranena muri ntiyajya gufasha nka gicumbi kuzamuka ya